biri kose niba ari umuntu w'isibirize akazamenya ko ari rimwe gutuma akazi kakandi mu gihugu mu kazi cyane cyane n'ababyeyi ndabizi niyo mpamvu uvuga ko bigorana nuko twakoze uko nyine n'akazi kose nta n'utwakoze kandi kazamara iminsi ntazi ari hamwe nta kundi nuko umeze neza nawe umeze neza natwe nambara tumeze neza ariko n'ibindi byose nanjye ngeze mu Rwanda maze nk'amezi 3 ariko n'ibindi aho nagiye ku kazi siho nabwiye madamu ariko mwana namubwiye ko ngiye mu gihugu cy'abaturanyi kandi nari nambutse amazi nagiye erega akazi kacu ntabwo gikorera ahantu hari namaze amezi 7 kandi nguko niyo yanyu rero no gutandukana tuganira ahubwo urabumagaye ndabimika muri sacrifice nze murebe numvaga nanone byatari narayijo ndabirika nze murebe dero biri mu kawe tuganira mu bigo by'ubukunzi nawe nyuma magaye vuba ndasimba kabo haramara n'ibyumweru bibiri cyamani unaje muri kazi